Amazina nitwa James Ndayishimiye, ndi umumisiyoneri nkora ibintu byinshi, ariko wenda ndi umwarimu mu ishuri rya teoloji. Hano hariho bamwe nigishije, nyoboye amatorero menshi agera nko muri 7 muri East Africa, kanisa bita Revival Center Church. Nkongera kandi nkayobora itimu y'abamisiyoneri hano muri Kenya yitwa Big Life. Nkongera abandi narashatse, ndi umupapa, mfite umudamu, ariko nakoze ubukwe muri uno mwaka. Gusa nyine nasanze ari ibintu byiza cyane, kuba umusiribateri biragoye. Naza mbwira iwacu tumwe no minsi ko abantu ko barantumira cyane, ejo ndi mu kindi gisenda, bati wenda kubazwa banga kuntumira ko ntarashaka, ariko iyo washatse nyine. Rero ndabishimira Imana, mfite umudamu. Shimira mwene data wantumiye kugira ngo mbashe kubaganiriza, mbasaba kubw'imbabazi z'Imana dufata ahantu twandika hano. Numva mfite ibintu nababwira byahindura ubuzima, kuko gati singiye kubwiriza, ngiye kubaganiriza, ngiye kubabwira sitwari y'ubuzima bwanje, namwe mubashe gutegera. Ikindi nishimiye kuba turi kumwe nabo tuzi cyane b'abasitari, harimo abahanzi, harimo ababyina, harimo abakomedian, harimo abadandaza n'abandi benshi. Hariho n'itimu twazanye, mu by'ukuri nabo ndabashimira. Shimira n'abandi, hari abavegitengera bampamagaye ngo baraje, abandi rongaye. Mu by'ukuri ni ibintu bishimishije kubona abantu bakenera kumva no kwiga kugira ngo babashe kumenya. Rero ni iby'agaciro cyane. Tugiye kuganira kuri teme bampaye. Iyo teme ni greatness, cyangwa kuba umuntu ukomeye, cyangwa kuba umuntu mukuru mu Kinyamurenge, sinzi uko nabisobanura. Niyo teme tuza kuganiraho, kandi ndabasaba kugira ngo mashe kunegera. Ubushize igihe twahuye na Shiziru James Ngendahaye, ntabwo nari muzi, yarampamagaye turahura mu mujyi, aranyibwira, ambwira vizi afite. Numva ndabishimye cyane kandi numva ndabikunze. Arangiza impamvu nari mbivuze, anyibutse ikintu navuze muri 2000 ngira ngo 16 niba atari 15. Nari natumiwe mu gitaramo cya Holy Interest bari hano, ndabakunda. Ndagize mvuga ijambo, ndavuga ati ni byiza yuko buri gihe duhora twiyibutsa ibyo dushaka kugeraho mu buzima, uko ubuzima bwaba bumeze kose. Inyigisho naza ntanga ni inyigisho mu matorero abantu badakunda kuvuga nk'ubu ngubu, ahubwo jewe natangajwe cyane na rino kanisa kuba bemera ko abantu baza bagakora ikintu kandi cyitwa nkaho kitari icy'itorero. Mu by'ukuri reka dukomere amashyi y'Itorero. Imana ibamukize. Abakristo b'ubu ngubu, ejo bundi naza ndeba, hari umuhungu wakoze ikiganiro nyine aramvuga mu kiganiro, noneho waza umubaza, aramubaza ngo ese ngo ni gute ngo pasiteri ngo ajana ngo n'abantu ngo bisi, yani nko kuvuga ati ni gute pasiteri akorana n'abantu bakora bino bintu bindi. Dufite ikidini gisa nkaho dukoze nka bino twari dukora rusako akaza akadusetsa, ni nkaho twari dukura umwuka w'Imana, umwuka kurahunga, kuko umwuka tuwubonera ahantu runaka, ntabwo tuwubonera mu bantu runaka. Umwuka w'Imana ntabwo utuye muri ino torero, ahubwo umwuka w'Imana utuye mu bantu baza muri ino torero. Rusaku n'undi muntu ukora ibindi akora afite umwuka w'Imana muri we. Ubundi Bibiliya ivuga ngo twahamagaye umuhamagaro wera. Ikibazo dufite ni kimwe, abantu bibwira yuko umuhamagaro wera ari ibintu dukorera mu ikanisa. Umuhamagaro wera, impamvu Imana wita ngo umuhamagaro wera, nuko ari umuhamagaro wavuye ku Mana. Mu yandi magambo, umukomedian n'umuntu uririmba izindi ndirimbo, n'umuntu uririmba indirimbo z'umuco, afite umuhamagaro wera kuko arimo arakora ikintu yakuye ku Mana. Sinzi ko muzungu. So umuhamagaro wera ntabwo uhuriye no kuba pasiteri, umuhamagaro wera ntabwo uhuriye no kuba mu ikorari. Ubundi nazaga numva kera bavuga ngo ntibabatiza abantu ngo ntigeze aja no mu ikorari, gusa utaragiye mu hotari yobatizwa. Umuhamagaro we tuhuriye na bino dukora, ni Kidera azakora umuhamagaro wera kuko ni Imana yamuhaye impano y'ibyo akora. Ni ibintu bikenewe ko tubasha kuzumva. Ubundi buri muntu wese yavukanye greatness cyangwa gukomera muri we. Gukomera ni ikintu tuvukana, kuko si ikintu dukora kugira ngo tubwire, ahubwo ni ikintu twavukanye. Niyo mpamvu jewe nubaha
abasore muri kino gihe turi kumwe bene data, nubaha abasore bafite impact, barimo barakora ibintu mu bwoko bwacu nta bandi bigeze babikora. Dufite abajournaliste kuri ubu ngubu ba BMC n'abandi tuzibukiraho mu gihe kizaza, tukavuga ngo bahagaze bakora umurimo mu gihe abandi bose bawutinyaga gukora. Dufite abantu barimo barakina komedi kuri ubu, mu gihe kizaza tuzabibukiraho hazaba hari abandi bifitiye inyungu, tuvuga ati barusaku n'abandi bakanyamukweko bagwaniriye bino amatunda y'ibyo tuhaye dukora muri kino gihe. Dufite indi generasiyo izaza yishimira ibyo urubyiruko rwa none ruhaye rukora. Dufite urundi rubyiruko ruzaza nyuma rwishimira ibyo James bino biterana hateguwe. Mu yandi magambo, intambara ihari ubu ngubu iragoye cyane kuruta abandi indi generasiyo izaza. Kandi niyo mpamvu dufite nk'intambara hagati ya generasiyo ihari ubu ngubu na generasiyo yariho. Kubera iki? Abantu ibyo bakoraga bakeneye ko tubikora ubwo byakoragamo, kandi ibintu byarahindutse. Bwira mugenzi wawe ngo ibintu byarahindutse. Mukanya naza mbwira bene data twari kumwe, ndababwira ati nimba ari ibintu bigiye guhomba muri no minsi, kwanza nari nabibonye no ku makuru, amakampuni akora zino mpapuro kora homba menshi. Muri Amerika hamaze gufunga amakampuni 76. Abantu tubakoresha impapuro, abantu bakoresha internet. Ubushire twaraganiriye, hari umwana naza mbabwira ejo nari mu giterane kindi, umwana araza arambwira, Gaston wakeneye uko musengera gukora ngo wakeneye impano yo gukura ibihe. Namubwira tufite ibitekerezo iri hasi kabisa. Nimba ugisha wumve mu bintu byose bibaho ku isi, kwiruka inyuma y'ubucafu. Umwana muto w'imyaka 18 niyo vizi afite kene, kandi bino bintu byo gukata intebe bagashanyira. Ejo baratubwiye ngo barashanyira indi gitanda ndambara ziraho uzazi kandi gitanda gishanyitse nawe mwomerana nawe. Mu yandi magambo tuzambwira ngo itelefone yaje nziza naguze 10,000 ingahe, birimo igihe ngo reka tubimere tubikuremo. Titwo kumvikana dukeneye impano zigeze mu gihe tugezemo. Sinzi ko muzungu dukeneye gukora mu gihe turimo. Igihe turimo turakoresha ibintu bivanye n'igihe. Nimba ubu ngubu abumva message basore bumva Gajo Gang, ngira ngo ni Gajo Gang, bafite injana yabo ya drip ya hip hop, nukuvuga ngo iyo generation irakenera kumva iyo hip hop. Nimba dufite abazina drama, je muzi ukuri bashimishije cyane. Mundu rubyiruko buri gihe nzabwira abantu bafite. Ejo nabonye akana kazakina comedy, nimba ari 360 comedy. Sinzi nababwira ati mukashakira nsanga kagiye. Mba numva nabigira, numva no kumva ivyo bafite, no kubera yuko nitudafata ngo dukoresha ivyo bafite ubu ngubu. Abanyamerika bafata umwana muto w'imyaka 6 bakamutoza ikintu runaka, bakakimwigisha kuko bamubonye n'impano yo kuririmba. Yarangiza kugeza imyaka 18 bakamuha kuririmba ibintu bijanye na homosexuality. Iyo ni message nimwe aratanga, kandi iza kugira impact ku rubyiruko ruhari muri kino gihe. Ejo bundi Cristiano Ronaldo tumusotre bakabumbu twese. Je sinza amenya abakina n'abandi, ariko Cristiano ndamuzi. Yafashe isoda ya Coca bari bamuteretse imbere, ayikura ku meza ayitereka iruhande. Uwo munsi Coca-Cola yamihomba billion ngira ngo 7 z'amanyamerika. Kubera ko yakwicupa arishira hanga abantu bamba bava kuri Coca-Cola baje kunywa amazi. Mu yandi magambo, impact yabo turibo ishobora ku impacting abantu mu buzima bwabo mu buryo buri positive cyangwa mu buryo buri negative. Imbaraga dufite nico twahawe, Imana yakituremeyemo. Rero no myumvire yo kumva yuko mu gihe twasirinze tukumva yuko uyu ngumo ni umuhamagaro wera, ariko nikidera yorapa bakumva ati iwe nuwiri. Niyo myumvire dufite, ni niyo mpamvu tutazigera dutera imbere. Mu gihe twumva yuko uwaririmbiye abantu n'uwaririmbiye Imana tukumva yuko Imana ari umuhamagaro, ubundi hari ikintu kimwe nzanibaza. Ibyo twita ngo ni secular music. Amagambo turirimba tuvuga kuko nobwira mwene data kamubwira ati ndagukunda cyane uri inshuti yanje. Ngiye ngafata mikoro bagashiramo umuziki nkaririmba ndagukunda uri inshuti yanje, uyu nguyu yabaye uwisi. Mu magambo nta kibazo byari biteye, ariko mu gihe bibaye mu ndirimbo biteje ikibazo. Ko murabyumva? So imyumvire dufite ni ikidini twakuriyemo kitwumvisha ibintu, tukumva yuko Imana ari ibintu dukora gusa, ariko tukumva yuko Imana itoba mu buzima busanzwe mu gusetsa abantu. Nimugoroba nimba ntashe mfite stress ngashiramo rusaku ngaseka, ko arakora umuhamagaro wiwe, kandi uwo ngo ni umuhamagaro wera. Haleluya. So narivuze mu cyambere
twavukanye greatness, gukomera kuri muri twebwe. Icyambere nta muntu n'umwe nkeneye kwaza kubabwira yuko icyambere mu gihe twatuvugiye hejuru y'Imana ni ngombwa ko tubasha gushira Imana imbere. Abaye bandikaga mwandike, we must put God first. Imana ni yibanza mu bintu zose. Imana ni yibanza mu mpano zacu, mu byo dukora, mu byo tugenderamo. Imana ni yibanza. So twavukanye Imana yadushizemo. Igitabo cy'Abefeso kiza kibivuga neza, kikavuga ngo yatumenye kera isi n'ijuru itarema, ngo he predestined. Abefeso 2:10 haravuga ngo kuko rero ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Rero abantu iyo bumvisha imirimo myiza bahita bumva kubwiriza. Umuntu wese afite uruhare yaremewe kugira ngo abashe gukora. Kubwiriza si ugufata mikoro nk'uko mpayevu. Ubundi nta nubwo arije uzi kuvuga kuruta abandi bantu bari muri nosara. Hano ufite abandi bantu bazi ibintu byinshi. So umurimo umuhamagara twahamagara imirimo myiza muri Kristo ntabwo ari ukunguko mbaye mbwiriza. Iyo imagine ushaka ko twikuramo. Gukina kabumbu nawe ushobora kuba ari umurimo mwiza. Kuko ni entertainment. Ni ikintu ukora kikurimo, ni ikintu ukora ukunze. Rero Imana dukwiye kwishira imbere. Icyambere hari iminsi ibiri mu buzima ikomeye. Umunsi wa mbere ni umunsi wavutse. Umunsi wavutse uwo wari umunsi ukomeye mu buzima bwawe, kuko niyo yari intango ya existence yawe. Umunsi wa kabiri ntabwo ari umunsi wo gupfa, ni umunsi watahuye impamvu uriho muri icyo gihe. Hari umunsi wo kuvuka, hakaba n'umunsi wo kumenya impamvu wavutse. Kubera iki uri muri kino gihe? Kubera iki navukiye Murenge? None naza ngana n'inshuti yaje arambwira ngo ibintu tubamo abanyamurenge bino tujamo nyine, arambwira ngo jeri meza nicuza kuba naravutse ndumunyamurenge. Ndamubwira ati aho ngaho urabyishe kabisa. Impamvu navukiye Murenge nuko Imana yari ifiteho umugambi wo kugira ngo nzabashe kugira impact muri kino gihe cya none. Impamvu utavutse muri 82 ukavuka igihe wavuki nuko wari ukenewe muri no generation kugira ngo ubashe kwigiramo akamaro. Generation izasange hari umumaro wo gizeho. Abantu tubaye mu buzima bwo gushaka yuko abantu ubushize Ange ya postinze ikintu sinzi ko byibuka ko nkunda gutanga imifano murambagara ndaguma tanga imifano. Sinzi ijambo yazavuga ya postinze arandika ngo abantu guyo bakuvuze ngo ntugacike intege. Avuga nyine ubugiwe akomeje. Ndamwandikira ndamubwira ko ndabivuga ari hano. Ndamubwira ati sasa tukazuna bitinda. Hari undi muhunguzi atuye Kasarani. Buri munsi azandika ngo nubwo mumvuga ngo Imana abantu ba mu buzima kids wabo kuri status. Abantu babaye mu buzima kugira ngo abantu babumvira imbabazi. Ngo nubwo mubona ameze gucanga izo suku bava muri ubwo buzima. Hagarana confidence y'icyo ufite ugitahura impamvu hari ugikoresha. Kandi uwo ngo nawe ni umuhungu azandika kuri status ngo nubwo muzamumvuga. Umwana umuhungu wenda abakobwa bo twuzumva ariko ndashima Imana Ange ntarigera bipostinga kandi ko nukuri. So tube mu buzima bwo gushaka ko abantu batwumvira imbabazi. Tuje mu buzima bwo gukoresha ibyo twebwe dufite tuzi ko bifitiye umumaro. So reka dukomeze nababwe ngo ibintu bibiri. Cyambere ni ukumenya impamvu uriho, icyakabiri ni ukumenya impamvu wavu. Umunsi wa mbere ukomeye ni umunsi wavutse ndetse n'umunsi wamenye impamvu wavutse. Rero Imana ntabwo yaremye ikintu bitagifitiye impamvu. Ubundi n'abana tukita ngo n'abana b'ibinyendaro, ni ibinyendaro kuri wowe ubitekereza. Ni n'ibinyendaro wenda kuko mama we atabitekereje. Ariko ku Mana bari mu mugambi w'Imana. Nta mwana uriho Imana itarabitekereje. Nuko ngo umuntu wese wavutse wari umupango w'Imana. Imana nimba witwa James, nimba witwa Alice, izina ryawe ryose Imana yabanje kugutekereza. Wenda abavyeyi bawe bashobora kuba batari bafite imigambi yo kuza, ariko Imana yari izi kuzaba uriho muri kino gihe kubera yuko ufite impact Imana igukeneho muri generation ya none. Nta muntu uriho kugira gusa ngo abashe kuzuza abantu isi. Abantu bose bariho kuko hari icyo Imana yadushizemo gifitiye umumaro ino generation ya none. Imana yaremye ikintu cyose gifite purpose. Ejo mu dinaza ndeba documentaire baravuga ngo nuko konyine isi zizenguruka ihagaze cyangwa ikazenguruka cyane ibintu byose byorangira ku isi. Izuba rifite purpose yayo, imvura ifite purpose yayo, umucanga ubuzima bwose tubayemo Imana yagiremo ikintu gifite. Nukuvuga ngo takintu Imana yashizeho kubera impfabusa gusa.
Imana buri kintu yakiremye kubw'impamvu runaka. Reka dusome Bibiliya, Abakolosayi, turaza gusoma teme ntabwo ndayigeraho. Abakolosayi 1:16 umuntu yo dusomera, nubwo wenda atari ukubwiriza, ni byiza ko tubasha kurebera muri Bibiliya kuko niyo mani y'ubuzima bwacu. Hari uwageze mu Bakolosayi 1:16. Kuko muri we harimo byose byaremewe, arizo mu ijuru cyangwa zo mu isi, yes, iboneka cyangwa ibitaboneka, yes, intebe z'ubwami n'ubwami bwose, n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose, nibo babiremye byose kandi rero nawe byaremewe. Amen. So Bibiliya y'Icyongereza rino jambo rivuga neza, isivuga ngo ibintu byose Imana yaremye ngo yabiremye for his own pleasure. Mu yandi magambo, Imana ngo yaturemye, haleluya, Imana ngo yaturemye ngo kubw'ibyishimo byayo gusa. Ko murumva iryo jambo, ngo Imana yakuremye kuko yonyine irakwishimiye, ibaye mu buzima bwo kukwishimira kuko haka kugeraho icuri cyo nicyo abantu baza gukurikira. Ngaho haguruka ngo wenda ataka uwo Gasitari we, amatunda ya Gasito niyo atumye afite abafollowers baza kumukurikira. Uko bimeze, amatunda ya Gasito ntabwo Gasito azagenda hashaka abantu basha kuyatamika, ahubwo abantu bazamubona amatunda bazi bamushakisha kuko hari icyo afite. Rero abantu nibaza kumushakisha, ayo mafaranga agazaboneka kuko abantu bamujeho kandi afite icyo abaheza. Ko murumva bakoze mu yandi magambo, the seed dufite, icyo twahawe imbuto twera nizo abantu baza baje gushakisha kuruta uko twebwe tugenda tubasha. Hari umugabo umwe bita Michael Jordan, niwe mu basketeri wa mbere ku isi kuri ubu ngubu uhembwa amafaranga menshi. Jordan discipline y'ubuzima yabayemo ndetse no gukora kwiwe ashaka inyungu y'icyo ashaka kugeraho, nivyo ubu nyine bimugeza mu babiliyonere ba mbere ku isi. Jordan yagiye kwemeza abantu ko azi gukina basket, ahubwo yubatse skills zimutuyemo bituma abantu bamubonaho brand. Iyo brand rero niyo bagura, ntabwo bagura Jordan, bagura icyo ashoboye gukora iyo batabasha gukora. Ko murabyumva rero, nta muntu n'umwe Imana yaremye kugira gusa ngo tubashe kuba failures, tubashe kuba abantu bananirwa mu buzima. Umwana umwe ngo yigeze kubaza nyina, aramubaza se umuntu yavuye. Nyina aramubwira ati umuntu yaremwe n'Imana, Adamu na Eva n'Imana yabaremye. Bukeye wa mwana aja kubaza se, abaza se te abantu twavuye he? Isa aramubwira ati abantu bavuye mu ngagi. Sibyo twize mu ishuri, ingagi zigenda zevolvinga havamo abantu. Wa mwana asubira kuri nyina aramubaza se, kuwambwiye ngo abantu bavuye mu Mana niyo yabaremye, papa kambwira ati abantu bavuye mu ngagi. Nyina aramubwira ati sasa jewe uko nyine kuri nyine nakubwiye navuye mu Mana, ariko kubera ko papa wayemera ko yavuye mu ngagi, uko nyine niho yavuye mu ngagi. Imyumvire y'icyo dufite, mu yandi magambo, nimba tuzi potential tugenda twumva mu bantu, dufite n'imitasho zitubwira ati abana b'Abanyamulenge si uko baza bakora, nta mwana uzugenda ngo akore za business ziwe. Bushize hari umupasiteri umwe twaza tuganira, hashize nk'iminsi mike cyane, cyumweru gishize, ndagenda ndamubwira twaza tuvugana hejuru ya business. Je nza nkora business kandi ndi pastor. Ndagenda ndamubwira ati hari business twaza dukorana, ndagize ndamubwira ati agenda bikurikirana. Arangize yamambwira ngo se ngo umuntu w'umupasiteri ngo azagenda ngo mu bintu za business. Amafaranga arakenewe, amafaranga dukwiye kuyakorera, ariko ntabwo twaremewe amafaranga. Twaremewe kugira ngo tubashe kuba creative, tubashe gukora, dukore creative, dushake ibitekerezo biturimo, dushake impano ziturimo, tubashe kuzikoresha. Ejo naza nereka abacu message, ejo naza mbabwira ahantu twateranye, Mungu umwe yanyandikiye message ndacyayifite muri telefone, na nusi ndamusubizaga niyumva ino video nakazi kiwe. Gusa naramugaye ngo amaze ngo imyaka 3 ngo asenga ngo Imana imuhe telefone. Imyaka 3 ngo azaja ngo mu mazi, ngo akaja mu misozi, ngo gakora n'amafungo.
nukuri iyo message ndayifite hano no yibasomera yayohereje ejo bundi wumve ko iyo mitekerereze dufite abantu twakuye imana twayigize ni iduka ni imbuto dukandaho tukavuga ati imana akeneye telefone warangiza ukagenda ukaja mu mahombi kugira ngo imana iguhe telefone. Nta telefone imana izaguha. Amafaranga ntabwo aba mu ijuru, amafaranga ari hano mu isi. Ubundi tuba no mu buzima bwo kuvuga ngo mana tuzaza ryari tugende, tuba mu buzima bwo kurambirwa ko tuja mu ijuru. Ese muzamubwira ngo nimba imana yarakeneye ko tugenda ntibara tujanye twese? Turi hano mu isi kugira ngo tubashe kwagira umumaro muri kino gihe turimo. Ntabwo twakijwe ngo tugende, twakijwe kugira ngo tubashe kubera umumaro abantu ba kino gihe. Niturangizaga tuzabona kugenda, ariko twarageze umumaro mu gihe turimo. Haleluya. Reka rero dusome Matayo turangiza. Matayo 20:26. Wahabonye yadusomera. Yes. Ariko muri mwe uko biri. Yes. Ahubwo ushaka kuba mukuru muri mwe ajaba umugaragu wanyu. Amen. Amen. Oya nuko iyi niyo teme y'igiterane bampaye hejuru yo kuba great cyangwa mukuru. Kinyarwanda kiza kigira ngo ubukene, sintekereza ko great ari ukuba mukuru, ntabwo ari ubukuru mu buryo bw'imyaka, ndatekereza ari ukuba umuntu w'umumaro runaka. Umuntu w'umumaro. So Yesu Kristo yagiye aganira n'intumwa ziwe. Noneho Mariya ngira ngo niwe waje azana n'abasore biwe babiri. Babwira Yesu baramubwira ati sasa uko turabona ugiye gukomera, kene ko bano basore umwe azicara mu ruhande rwawe rw'iburyo undi mu kuboko kw'ibumoso. N'intumwa zigeze kugira ico kibazo hagati yabo, baravuga se ninde uzaba mukuru hagati yacu, ninde ugiye kuzaba mukuru kuruta abandi. None Yesu Kristo ababwira, ntabwo yababwiye ngo ntabwo bikeneye ko muba bakuru, ahubwo yarababwiye ngo nimba hari ushaka kuba mukuru, mu yandi magambo buri muntu wese afite opportunity yo kuba mukuru cyangwa yo gukomera mu buzima bwiwe. Nimba wowe ushaka gukomera mu buzima bwawe, avugaho ibintu bibiri. Aravuga ngo ubashe kuba a servant. Iyo tuvuga servant cyangwa umukozi, ntabwo tuvuga ngo ntabwo ari umuntu ubasha gusubmitinga kuri desires z'abandi bantu. Umukozi si umuntu usubmitinga kuri desires z'abandi cyangwa opinion z'abandi bantu. Ko turavuga umukozi udiscoveringa icyo afite muri cyo akabasha kukigaburira isi. So kuba umukozi ni ukumenya icyo ufite muri wowe ukabasha kukigaburira generation hari muri cyo gihe. Kuba umukozi ntabwo, niyo mpamvu nababwiye ngo greatness cyangwa gukomera ntaho bihuriye n'amafaranga, ahubwo bifite icyo bihuye no gukoresha ugukomera kukurimo kugira ngo ubashe kugira impact ku bandi bantu. Umugabo we bita ngo ni Miles Monroe yaravuze ngo ahantu hakize muri kino gihe hakomeye cyane ntabwo ari Runda, ntabwo ari muri Amerika, ngo ni Mumva. Mu kubera ko Mumva niho abantu bagiye barapfa bafite ibintu bibabitsemo, bafite impano zo gucuranga, bafite ibitabo batarandika, bafite amakomedi batakinye, bafite amafilime batakinye, bafite indirimbo bataririmbye, bagenda bahambwana nazo Mumva. Niyo mpamvu yanditse mu gitabo cyiwe aravuga ngo tuzave twarakuyemo ibiturimo, we die empty. Yesu Kristo ntabwo yakenyutse. Kristo yakoze ministeri yo mu myaka 3 gusa, ariko ntiyakenyutse. Impamvu atakenyutse nuko mu myaka 3 yakoze ivyo yari yarahamagariye gukora arabirangiza. Gukenyuka ntabwo ari ugupfa uri muto, ahubwo ni ugupfa unakuze ariko utarakoze inshingano zizakuzanye ku isi. Abantu bakunda kurimita ubuzima bwabo bivanye n'imyaka barimo. Imana ntabwo yita ku myaka dufite. Je niba ari mu bintu zazaga bintera stress, nazaga nicara kabese kunguku nyine ndashaje ntacyo ndageraho. Nimba ubona yuko ari ushaka kugeraho, iki ni cyo gihe cyo kugikora. Kuba great ni ugukoresha impano izo arizo zose Imana. Nimba ari mu bantu bagaragaje ibintu byinshi gaho, je mbabamo. Ntabwo navutse umunsi umwe ngo mba missionnaire, nabanje gukora ibi, nabaye ganjogan, nabaje kuba umuraperi Burundi ukiba mu secondaire. Ahubwo bazanyegereza abaye mistar nzikura pasi ndumu. Nagiye muri karate, naza shaka wundi ngenda kwiga karate. Nize karate ngera kuri sentire ngira ngo vere sinza nibuka neza.
karate biranga barankubise ingumi bivamo nja gukina judo ababaye Burundi ubu ngubu umukuru wa federation y'u Burundi umutipe umwe nije wamujanye muri judo ni nka karate ariko yo kugwishana ni y'abayapani no kugwishana hasi n'umukino witera amakofira ndagize mbivamo nja kuba umucuranzi naracuranze wenda mwene dataranze igicuranzi nize gitari rananira ya maboko nanjye ntabwo nigeze nemera ko mu buzima hari ikintu hari skills yari yose ndimo ndashobora kugerageza kugira ngo mbashe kureba honde ufite ibintu byinshi wakora ufite ubutunzi bukubitsemo ufite iby'Imana yagushizemo uno munsi kandi titwaje kuvuga hejuru y'ubutumwa bwiza ngo tuvuge Yesu n'ibindi ko turavuga hejuru y'iby'Imana yagushizemo Imana ikeneye ko ubasha gukoresha buri kitwishe n'uburyo dutekereza Bibiliya ivuga mu gitabo cha Proverbs cyangwa imigani as a man think in himself so he is uko umuntu atekereza ni kwari mu yandi magambo uko dutekereza kwa affect uburyo dufeeling ama emotion yacu uko dufeelinga kwa affect behavior zacu ingeso zacu rero uko dutekereza kuzatuma dukora ivyo dukora kubera imitekerereze yacu imaze gupfira mu bujiji no kumva yuko uko nguko uzamumva umuntu avuze ngo yego twe ngo nuko twabaye ntabwo ari uko wabaye ni kuzawigira ufite greatness va mu buzima bwo ukina ko abantu bakumvira imbabazi va mu buzima bwa kwitisha mu buzima bwo gushaka ikikurimo ubashe kugikoresha rero buri muntu nababwiye ngo afite greatness mu buzima bwiwe kandi nta buryo wa discoveringa greatness kurimo utabashe kuba a disciple cyangwa umukozi w'abandi bantu utabashe kugira discipline mu byo ukora discipline no kuvuga ngo ni ugukora ibyo wumva udashaka gukora ariko ukabikora kuko ubifitemo inyungu umuravyumva nazo babwira mwene data ngenda haya tuganira nabamubwiye ivyo nazambwiriza muri Holy Interest ngira ngo sinabivuze mvuga babwira yuko mu nzu yaje mu cyumba cyaje wenda mushiki waje yaje arabizi naye naramanitsemo ibipapuro mu cyumba ibipapuro nuko mu buri gitondo nasaga mzuka kabona ibipapuro bimanitse binyibutsa uwo ndiwe binyibutsa n'ivyo shaka kuzageraho mu buzima cyari bimanitse buri gihe nariyibutsaga akavuga ati nubwo bimeze gutya nabuze fare yo kugenda town nkiyaza bati nitumye ijana ngende mu mujyi ariko buri gihe nubwo nazambwira abacu batugana ntabwo nigeze mba mu buzima bwo gutekereza yuko uko nguko meze ngo niko meze Imana nuko nyine yande ntabwo Imana nuko nguko yakora hariho byinshi bikurimo kandi ntukigere ureka yuko umuntu wari we wese yobasha guhagarika kurimo Imana izagenda igusunikira kumenya icyo Imana yagushizemo rero shaka uburyo develop bikurimo reka gushaka aba followers shaka uburyo develop bikurimo aba followers bazakurikira ico kintu kikurimo shaka uburyo shaka ikintu cyawe ndangiza nigeze nize hano mu mujyi niga psychological counseling ndangize hari umushinga ubundi wahinduye izina asigaye wita nimba ari what point refugee point mbere sinzi uko witwa niyo mapende noneho baravuga ngo bakeneye ngo umuntu uzaza gukoresha abantu counseling ndagenda na applyinga bari bavuze ngo ibikenewe utegerezwa kuba ufite certificate yo muri counseling diplome cyangwa degree ngenda kwa applyinga jewe ndi mu ishuri nari ndangije igihembwe cya mbere ndariga n'icya kabiri fata birite y'igihembwe cya mbere ndayijana kwa applyinga nk'abandi bose nabavuga ati naje kunobona akazi ndagenda ndapplyinga twapplyinze turi abantu benshi bagera 80 barangize baselectinga abantu 12 baza gukora interview muri abo 12 bashiramo twagiye kwikorera hano buruburu sanga ndi kumwe n'abantu bize Makerere University bafite za degree muri counseling babantu baminuje bavyiga je kandi atari n'umunyeshuri sindiga tana certificate afite turangize gukora interview batubaza ibibazo ariko namangaye nafite confidence kazambisubiza bakambwira ngo sumuntu aje afite kino kibazo kiriki ndabimubwira akavuga ati nokora uku nyuma y'icumweru banyandikiye message mu bantu 80 barambwira ngo je bahaye akazi noneho ntangire gukora kano kazi kari akazi keza uwo mushinga wari ufite amafaranga nyine afatika kandi nilikuwa ubukene nari mfite bwari bwinshi mara kubona ako kazi nagakozemo amezi 2 babwije ukuri wenda hari umwe n'atatu twakoranye ariko ntabwo ari hano nakozemo amezi 2 namanandika lettre yo gusezera
nitanishi yes twarakoranye namarandika letter yo gusezera nagiraga office yanje hariya St Francis barambaye machine na office n'urufunguruzo mu mezi abiri amafaranga yose bamaga nandika letter ndavuga ati bino bintu biraryoshe bifite faranga ariko bino siyo destiny y'ubuzima bwaje nukuri sinumvaga amahoro nagiye no kuganiriza abavyeyi baje ndavuga ati giye gusezera akazi barambye akakaza abantu bose ko barakagwanira ukoza amezi abiri bagasezera ariko niyumvishije neza yuko ntabwo nahamagara kwicara muri office ngo ndirirwe muri office nimugoroba taye ndazaga mzuka kagenda muri office nimugoroba gatanga kareba televiziyo kajya kongera kazuka kongaja muri office ngatanga kareba televiziyo kajya namba no vungu usubwo buzuma nahamagara nanditse letter nyuma y'amezi abiri ndangize ngo na mission yo kugenda muri Malawi ngena kora mission amafaranga bampebaga muri ico gihe nta nubwo wayagereranya nayo mfite ubunye kubera yuko natahuye neza ntabwo amafaranga ari yatitamayininga umuhamagaro wawe nibicu ushaka gukora ukikora kubera ko focus ufite ari inyungu bifitemo kuravyica shaka icyo ukunda gukora shaka icyo wumva wowe urimo wumva yuko ari ikintu cyawe ugikore neza benefit ibyo ushaka kubibonamo bizaza nigukurikira ni fruit z'icyo wowe ukunze ubundi Imana yaremye buri muntu imushamo seed izava mu kindi giti kizava mu izindi ibindi biti ivyo biti ibishamo kandi nuko ngo Imana izikurema ikagushamo seed izava mu ndi muntu ubutuzi nizo dukeneye ntabwo ariyo focus y'ubuzima bwacu ntabwo turiho abantu benshi iyo mugani uvuze ati turiho gusakura dushaka amafaranga ntabwo turiho kugira ngo dushaka amafaranga siyo focus y'ubuzima bwacu ubundi Imana ni yaremye Adamu na Eva irangize irababwira ngo mushake ibintu kugira ngo mubashe kubaho no yabashize mu bintu already bihari icyo yababwiye yarababwiye ngo cultivate muhinge ariko muri murahari n'imbuto zirahari so Imana yagushizemo ubuze ukeneye akazi kawe ni ugushaka Imana zigutuyemo ni ugushaka ivyo Imana yagutepoze byinshi nababwiye ngo muhamagaro wera nk'ibihuriyo n'ivy'ikanisa yego dukwiye gukora mu murimo w'itorero ariko hariho byinshi Imana yagushizemo kugira ngo ubashe kubera umumaro iyi generation ihari jambo ry'Imana tuganze n'inshuro ya kabiri agikoze muri izo nshuro ebyiri nagiriwe amahirwe yo kukibamo ntari mbizi n'inshuro ya kabiri naje mbonye post ya Evangelist James umuvandimwe ikibazo cyanjye nari nkeneye kubaza kiragira giti uko urubyiruko twese hari ibyo twumva tuzi cyangwa se twumva dukunze tukaba tubibuzwa n'ababyeyi bacu yewe bamwe bakanabikubitirwa ndagira ngo mbaze bino bintu bibi okay birajya nko gusa ndabaza itandukaniro hagati ya gift and talent noneho atubwire ese iki talent niki atubwire aho bitandukaniye atubwire ese anaduhereze n'urugero avuga ati gift ni igihe ni iki ngiki naho talent ni iki ngiki niba binafite n'isano ari aho bihuriye abiduhurize ku buryo njyewe niba mfite wenda iyo gift numva nyikunze ntaza kuyivanga we okay birashoboka ko kiza kuba ari nk'ikintu kimwe maybe sinzi byaterwa nuko asubizana umuhanga cyane niyo mpamvu nkibajije noneho njyewe uri hano bintinyure kuba nokurikira ibyo niyumvamo niyo nobikubitirwa kajana ni ingero nyinshi dufite abantu benshi bagiye bakubitirwa ibyo bakunze bakabireka cyangwa se ibyo bakaza kubidiscoveringa wenda nyuma imyaka yabagendanye batakibasha kubikora sinzi niba ikibazo cyanjye cyumvikanye neza murakoze cyane uruhererekane rwa muntu nta kintu kiva ku muntu kigana ku muntu gishobora kugera ku muntu kidaciye ku muntu bityo buri muntu akeneye muntu rero mu mahirwe zonza kubaza missionary James teme yagiraga iti kuba umuntu ukomeye noneho sigarana ikibazo gira giti aze kudufasha kudusobanurira bizafasha umuntu kugira ngo yimenye umuntu yihishuremo impano yo kuko abantu benshi baracanganyikiwe ntamenya uwo ari we kubera kuko adafite ibimufasha kugira ngo abashe kumenya uwo ari we cyo ni ikibazo kireba James mfite ikibazo kireba CEO wa BMC umunyamakuru Bonfils Gapango hano muri bano benshi barahari wabafite inzozi zo kuba abanyamakuru twe turi bato bari gutambaho mwatambiye tubafata nk'icitegererezo kuzo dukora umunsi ku wundi watubwira wenda inkingi z'ingenzi
zakubakirwaho mu gukora itangazamakuru rivugurutse nk'uko bateguye teme uyu munsi. Nanone kandi icya gatatu nsoza kirareba chairman w'akarere kubera kuko turi kubutsa kareba nawe araza kuba tubwira ubumenyi ngiro cyangwa se impano iri mu muntu bifite iyihe impact ku bwoko bwacu bw'abanyamurenge muri kino gihe. Murakoze cyane. Ubwo ubumenyi ngiro harimo iri tangazamakuru yacu kuba bikora nk'impano, abakomediye ndetse n'abaririmbyi. Araza kuba tubwira impact byatanga ku bwoko bwacu. Murakoze. Impano n'umuhamagaro bitandukanye. Fazatiye ese niki tuhaye dukora, right? So icyo ngicyo buri muntu yasubiza ku giti ciwe, right? So jewe ku giti canje hari izo mbaye nkora. Okay, wenda ni mushaka ko nari kubwira hari abarinzi maze gusapotinga tuja muri studio wenda umunyamakuru abo yakoresheje interview bakanamubwira ko arabona agiye gufasha benshi. Hari abakora ibindi bintu nafunguye studio bagenda bagakoresha izuma naguze kuri ubu nta nizo mbaye nkoresha lightings, audio recordings nabishizeho kugira ngo abantu babikoreshe n'ibindi inama ngira abantu. So buri muntu wese afite uruhara akora nubwo kuba gato ariko kagira umwanya. Anyway, so ikindi waruvuze se ngo washize ku rubuga gusa nyine biranantunguye abantu bakavuga ati ni gute bino bintu bibera mu kanisa tumaze kugira mu bihe za nyuma. Je ndumva n'ubujiji muri mu bantu. Icyambere abantu batandukanyije Imana n'abantu bumva yuko abantu baha bakora bino twaye dukora dufite ikindi gikundi cyo hanze hakaba n'ikindi gikundi cegereye Imana cyane. Iyo tuza kuvuga ngo tugiye gukora igiterane cy'umukunga cyangwa tukakitira indi zina kuramya no guhimbaza cyangwa tukabita izindi zina abantu bari kucita uko nguko bacise. Ariko kubera ko twacise ko tukeneye kudevelopinga talent ziri mu bantu n'ibintu abantu batamenyere ni ya conflict MC yatubwiye. So ndumva ni ibintu twabwiye kumenyera ahubwo twakwiye kubamo tukanabikora twivuye inyuma nkuko mwene data yavuze ati ino evolution hari iri unstoppable ntabwo ufite guhagarara. So nkumva ahubwo abantu mugani wiwe bo kopinga tukajana neza hatabayeho kuvuga ngo bino bintu nibikibisha ibi bintu mwene data yabivuze. Aravuga ati dufite abasore hano baba mu kimogi, dufite abasore bagiye mu bindi bintu. So kuba tubikorera hano ahubwo byakakwiye kuba bishimishije cyane yuko tugaragaza Imana tukazigaragariza mu bavyeyi batureze batwigishije Imana akaba ariko tuza tukavyira. Rero ndumva ni imyumvire itarasobanuka ariko niko kazi turimo. Rero nabo muravuze dukwiye kwitanga nk'ibitambo tugatukwa uko baba bavuga nyuma bazavamo n'ibintu bya eliminate byaje dukari ariko dukwiye kubikora ariko bikazakora. So hari ikindi journaliste hariya nawe namushimira n'umuntu pe nubaha akora akazi neza yabashije aravuga ngo ni gute niki twokora kugira ngo abantu babashe kwimenya bamenye icyo barico. Icyambere navuze ati nukumenya navuze ngo Imana nibanza mu bintu zose kumenya kwanza yuko impamvu turiho navuze ngo umuhamagaro wera si ukuririmba indirimbo hano cyangwa kubwiriza. Umuhamagaro wera ni ubujournaliste kuko wowe ni impano yawe. Impamvu tuhita ngo umuhamagaro wera nuko ubujournaliste wabuhawe n'Imana. So abantu bakwiye kumenya kwanza gift dufite n'Imana yaziduhaye kandi yaziduhaye kugira ngo tubashe kuba umusaruro mu byo dukora zose. Bibiri ziva mu gitabo ngira ngo cy'Abafilipi akavuga ngo mu byo dukora byose tubikore ngo guhesha Imana icyubahiro tubikore mu rukundo. Zose rero si ibingibi bibera hano zose ni ibibera hano zose ni ukukuzina bahaye abavyeyi. Rero tureke gutandukanya abantu n'ikanisa ahubwo tubashe kumva yuko aba bantu n'Imana bafite zose bihuriye kugira ngo zibashe kubakanya mu nzira imwe cyangwa iyindi. So nkumva kugira ngo ubashe kumenya identity ya banzu umenye aho wavuye banzu umenye uwabiguhaye. Numara kumenya uwabiguhaye uzamenya impamvu yabiguhaye kugira ngo ubashe kubikoresha. Icya kabiri menye yuko wewe uri imbuto z'amatunda zakuvamo kugira ngo abandi bibashe kuba attracting babashe kuza babisarura. So nkumva kwimenya banzu umenye agaciro kawe umenye n'umusaruro cyangwa umenye na benefit abantu bagufiteho niko uhawe ujana muri society. Ubundi muri business ni ikintu uzanye kije gukemura ikibazo cyari gihari gishobora kukwinjiriza nuko ngo mbonye hano muri Kayore hari ikibazo cy'amazi. So nzanye idea yo kuzana business y'amazi nuko ngo business no creatinga the solution ikibazo cyari gihari. Nuko ndimba mwene data Patrick aha acuruza kuko afite iduka giwe I thank God ko abantu basigaye bakora za business ndabikunze cyane.
so nuko ngo yabonye hari ubukene bw'abantu bakeneye ibirato bitandukanye n'ivyo abantu bari basanzwe barangura azanye igisubizo kibaye business so mwumva kwitahura no gutahura solution ufite biri mu ntambwe nini cyane zo kubasha kwimenya ikindi ari journaliste w'isoko nawe ndamubaha cyane unda abasore bagurutse muri no minsi cyane okay yabaje aravuga ngo ni gute umuntu yamenye ni gute twatandukanya umuhamagaro na gift so I think gift ni ikintu wowe ushobora ni ikintu uhabwa mu yandi magambo ushobora kukidevelopa bivuye mu bandi bantu right so nkuko nabivuze nagerageje utuntu twinshi cyane dutandukanye ngena ngo akanga nakinye n'amafilme uburundi nakinye filme zibiri zitawuzageze nuko nagiye nkora ku bintu byinshi nshaka kandi nkabikora neza rero data twazanye imodoka nababwiye ngo kuba gusa uzi ikintu ntabwo bisobanura ko kuba ukizi ari umuhamagaro wawe ushobora kuba uzi gupiga cyangwa ukamenya no kuririmba kandi ukenera gusa ngo uririmbe kandi uzi kuri wahamagara gupiga kabumbu so dushobora kwitiranya ibintu rero umuhamagaro numva ni one of the reasons zitumye ubaho muri ico gihe niye kamaro ugiye kugirira umuntu runaka uwo niwo muhamagaro wawe naho gift ni ubumenyi cyangwa ni ikintu ushobora kwiga kiva ku wundi muntu so kuba gusa azi gupiga tubisobanura ko uzaba umuntu upiga kabumbu so that's the gift the gift yo gupiga kuko navyige nabirikwarinze mu bandi bantu ariko iyo ngiyo ntabwo ariyo passion ntabwo ariyo calling numva nuko nokora so nuko narifite kandi kazi ko gukora counseling nige counseling ariko iyo ngiyo ni ikintu ushoboye gukora ushobora kwicaza nk'ahantu hawe ariko kuri jewe ubu ngubu numva ko calling yanje no kuba umumissionnaire kandi kuba umumissionnaire ntabwo bifite amavuta menshi kuruta uhaye ukina filime aho gani cyo twiteranya ibintu umuntu ushobora kubona ndi umumissionnaire ukavuga turi yawe afite ikindi Imana yishimye kuto nimba ukina filime gikore nawe ugirira akamaro abandi bantu nico wahamagariye nimba uri umuntu wa business bikore wivuye inyuma kandi unabikunda so ndangiriza kuco mwene data nawe yarabaje numva bisa Patrick gift na talent ni ikintu kavukira uvukana ushobora kuba inherited mu bavyeyi bawe biba abavyeyi bawe bari bashoboye kubaza so uvukanye iyo talent yo kubaza naho gift ico navuze gift ni ikintu uhabwa ni ikintu wiga you require from people so mwumva okay buri muntu yo bisobanura uko ashaka ariko je niko mvumva gift wowe urayiga kuva mu bantu ariko talent ni ikintu wovuka naho calling rero nuwo muhamagara w'ico kintu ufite ugiye gutanga ku bandi bantu murakoze cyane